na muzungu cyangwa Dushimimana Olivier nari ntangiye nkubaza ngo izina muzungu gira icyo rivugaho bive mu nzira guhera uno munsi kugera igihe cyose buri muntu amenye ni Olivier ni muzungu, muzungu ryavuye Ubundi amazina yanjye ni Dushimimana Olivier, izina muzungu ni izina ry'akabyiniro nyine mvuka, navutse ndi inzobe bikomeye cyane. Ariko nyine struggle, ahantu umuntu agenda aca, umuntu nyine agenda abigikara, ariko ubundi kera nari inzobe, niyo mpamvu banyise muzungu. So, Olivier, nyina ngo inshuro uhagurukanye n'ikipe y'igihugu Amavubi bwa mbere mugiye mu mikino yo gushaka igikombe cya Afurika, wabyakiriye ute? Ubona umutoza kugira icyizere ati tujye guhangana uri kumwe na bagenzi bawe. Ni ibintu nishimiye cyane kuko bwa mbere bampamagara nkasigara narababaye, ndahigamiga umuhigo ndavuga ati ubutaha ningarukamo nzakora ibyo ntigeze nkora, mbona amahirwe nanjye yo kurirana n'ikipe. Ubona ryaravuye mu gukora cyane se, cyangwa wavuye ubihize, cyangwa hari n'uburyo na club wagiyemo yagize uruhare n'ubundi mu kuba ati reka mprofite amahirwe ngeze no muri ino club nini kugira ngo n'umutoza mbone kurusha? Wenda nabyo navuga ko birimo, ariko ntabwo navuga ngo ni ukubera krebego, nabyo byaramfashije cyane, ariko harimo na travail kuko muri club yanjye nabonye amahirwe yo gukina. Niki wasanze muri ekipe y'igihugu cyagutunguye cyangwa cyagushimishije? Na bintu byinshi usibye yuko nyine byinshi turabisanganywe mu ikipe yanjye, ariko nyine ukuntu tuba tubanye, ukuntu programme tuzubahiriza, ni ibintu byiza cyane Uri tayari kwambara umwenda w'ikipe y'igihugu umutoza kugira icyizere ku mukino wa Libya ejo bundi? cyane n'umutwe nawushyiraho.